Ubusanzwe itegeko ry'ikigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi riteganya ko umuntu ashobora gusaba pansiyo y'abarizigamiye mu gihe ageze imyaka 62 ngo abashobora no kuyabona mbere yaho mu gihe ageze nk'uburwayi bumukura mu kazi burundu bikemezwa na muganga, ariko akaba yari afite byibuze imyaka 3 y'ubwiteganyirize. Hari abavuga ko iyi myaka ari myinshi ngo cyane ko hari abatayigezaho cyangwa n'uyigejeho akayigezaho nta ntege zo kuyakoresha mu byamuteza imbere. Hakizimana Jean Baptiste afite imyaka 45 avuga ko amaze imyaka 5 ahagaze ku kazi yakoraga, ariko ngo akaba yari yarizigamiye amafaranga akaba aho kuroba yahawe yamufasha guhangana n'ubukene arimo, ngo kuko agendeye ku mibereho mibi arimo nta cyizere cyo kuzageza ku myaka iteganywa afite, kikaba atari igitekerezo cyo gusa kuko agihuza na Rwabukumba Siridiyo nawe imyaka 45 nawe uvuga ko yatangiye kuyahabwa akuze ngo none akaba ntacyo yamumariye kigaragara. Ewe ubu ngubu mfite ubukene bukaze, bagakwiriye kuba bampaye amafaranga kuko nkareba icyo ngura, narapimishe nsanga mfitemo 400,000 na 40 nandi n'utundi duceri turengaho. Bambwiye ko bazayampa mfite imyaka 62 ndakurikirana biranga, ngeze mu myaka 60 ayo mafaranga nta n'ikintu yaba kimariye usibye ko yatuma wenda ntifuza, ariko nk'ubu ngubu ndacyabasha gutwara igare ntwara amajerekani 8 kuyabona kiri muto agifite imbaraga zo kuyakoresha, aho se ashaje ntaba kibasha no kuragira iyo nkoko uretse kuyarya agashira se ubundi najya guda icyo nashora nacuruza n'iki no kurya se nyibishoboye, uretse ko twagize amahirwe tukabaka tuzanira amazi mu rugo ubundi amazi yomba nkijya kuyizanira wowe baya mpanye mfite imbaraga nkayacuruza nyine nkayazunguza nkabaho imyaka nibura bakayatanga nibura ku myaka 50 ubundi bigeze kuvuga 55 bageze aho bavuga 62 ubwo rero 62 umuntu aba yarashaje pe nta mbaraga aba agifite. Inzobere mu by'amategeko nazo zisanga iri tegeko rikwiye gusubirwamo, ngo cyane ko bigaragara ko umubare munini batoroherwa no kugeza ku myaka iteganywa bagifite intege. Ku murongo wa telefone twaganiriye n'umunyamategeko akaba n'umwarimu wayo Dr. Fictose Bigenimana. Byashoboka kandi bifite ishingiro kuko umuntu aba yarizigamiye kugira ngo azirwaneho mu bihe azaba atagishoboye, ariko ikigaragara ni uko abanyarwanda bagera kuri iriya myaka baba barashaje baba batagifite imbaraga, n'iyo myaka 62 cyangwa 65 yigeze ntawe urenze imyaka irenze ibiri itatu 70 baba batangiye gusaza no gupfa no kugira ngo cyane rwose. None se si abaturage bete yikora imbere y'abaturage kwa iyo bavuze ibyo bifuza ibyifuzo by'abaturage abanyuma babahagarariye nibo aribo bariya twatoye ako kanya bahita bagenda bakabisaba ko byahinduka bakabitora. Uburenganzira bw'abaturage rwose ni ibintu bishoboka cyane. Nubwo bimeze bityo ariko ikigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi RSSB ntacyo kiratangaza kuri ubusabe bw'abaturage. Icyizere cyo kuba mu Rwanda kuri ubu kigeze ku myaka 67 nubwo bidahira benshi kuyigezaho kubw'imibereho igoranye babayemo. Abagaragaza igitekerezo cy'uko umuntu yagahawe ubwizigame bw'agifite imbaraga bashingiraho kuba umuntu yagifite imyaka mike ariko afite imbaraga akabasha gukora no guteganyiriza abazamukomokaho, bitandukanye n'uko abenshi bayahabwa bageze mu zabukuru n'ubundi ntacyo kimaze usibye kubavuza indwara z'izabo cyangwa kurya gusa, bagasaba ko itegeko ryavugururwa akajya agoboka nyirayo mu bihari mu majyi. Olivier Tuyisenge, TV10.